ewe tuzaduhana. Hari ibintu umukuru w'igihugu yatugejejeho yifuza ko byakorwa mu rwego rw'ubuhinzi n'ubworozi. Icya mbere, ubuhinzi bw'u Rwanda bugomba guhinduka bukava ku rwego rwa gakondo rukajya ku rwego rw'umwuga rukiza abarukora ndetse ruzamura ubukungu bw'igihugu. Ibyo tugomba kubigeraho twongera umusaruro kuri hegitari mu byo dukora byose. Dufite ikibazo cyiza cy'umusaruro, kandi ikibazo cyiza cyo kugira imvura. Byose ni byiza. Aho kugira ngo twinube, ubu tuje kujya inama y'ukuntu ahubwo twabikora tugasarura tukanatera sezo ikurikiraho. Kandi amahirwe yo kuba turi hano twese abantu bashinzwe ubuhinzi n'abaturage ntabwo twayatakaza. Tumenye ngo ikibazo cya post harvest gifite ibintu bitatu: ni handling no gukangurira abanyarwanda kugira ngo babyikorere. Icya kabiri ni abaguzi. Icya gatatu wenda nacyo tukivuga. Tumenye ngo post harvest tufashe iyi myanzuro tugiye gukora ibi. Niba turi muri planning, icyo ni ikintu ugomba kwibuka nk'umumeya, nk'umuyobozi. Niyo assignment yacu. Ushobora kuba ufite umu agronome uri smart kurusha umuplana, kumusimbuza plana ntabwo ari byo. So kuva rero ikintu ari icyambere, tugishyiremo ingufu, tugishyiremo abakozi bashoboka, hanyuma tubigereho kandi vuba. Ngira ngo turava hano twirikomitinze no kubikurikirana no kumenya ngo ababigezeho n'abatarabigeraho n'impamvu. Turabizeza ko tuzabigeraho. Kubijyanye n'ibindi byaganiro bijyanye n'ibibazo biri mu gusarura no kugurisha, ni ibintu bibiri bihuye. Biragaragara yuko iki kibazo kijyanye no gusarura no kugurisha tukimanye iminsi muri polisi. Bivuze ko ari byiza ko icyo twita politiki y'ubuhinzi na politiki y'ubucuruzi iyo abantu bicaye gutya bakayiganiraho byanze bikunze bifata ingamba. Ariko twe tuba twarebye umuhinzi wahinze yabonye igiciro gishobora gutuma abona inyungu kandi akazongera agahinga neza nta kwinuba. Hari ibyakozweho muri iyi minsi ntaza kuza kugarukaho n'inzego zindi zo gushaka uburyo uriya musaruro wava mu baturage birumvikana ukavamo ufite n'ubuziranenge butandukanye, aho ukavamo ku buryo bwihuse.